sha nsigaye muyumva gusa sha cyagiye nayo kamara umva twabisubiramo neza. Ubu ngubu igisigaye ni ukureba ukuntu nakwegereza Samantha tukongera tugakundana tukamera neza. Nizere ko Samantha arenze isezerano twagiranye. Hariya mwasezeranye ko azaguharira Kamari. Rwose ndabinginze nimugerageze mu nyumve. Ndasaba imbabazi nzikuye ku mutima. Njyewe narakubabariye. Gusa nshaka kumenya impamvu yatumye wisarisha ubundi ukavuga ko Kamari yapfuye. Mwabitewe n'iki? Ndasaba ijambo. Umunyemere icyo ngicyo abari ugisubize kuko mama njye wabimusabye. Kamari ijambo ni ryawe. Mu by'ukuri mama ibyo yakoraga byose yabikoraga neza icyo agambiriye. Ubugome bwa mama bwatumye mpemukira Samantha naramukundaga. Nakoze amakosa. Numvira umubyeyi utari ukwiye kumvirwa. Ibyabaye byose murabizi si ngombwa kubisubiramo. Gusa ubwo nari mvuye kureba wa mukobwa twari tugiye kurushinga asanga arimo akagambane. Atashye mbabohe cyane. Nuko ngeze mu nzu rero mpura n'umugabo uziranye na mama. Ayamwe ubona impagarare ambwira ibya mama byose. Aba ngira ngo rero mbasabe munyemere mbabwire muri make icyatumye mama yisarisha akanavuga ko napfuye. Oya nta kibazo mwana, tubwire turakumva. Mu gutaha kwanjye nageze imbere yo mu rugo bakubitanira na mama. Nari mbabaye cyane mu by'ukuri nabuze iyo nkwirwa nabuze iyo njye. Agahinda kanyisha. Nabonye mama. Nicije icyatumye mbyara. Namubwiye ko ntazongera kwitwa umuhungu we. Mubwira ko mwanze ubuziraherezo. Mubwira ko atazongera kumbona mu maso ye. Mama yabonye agahinda nari mfite. Nuko kunsaba imbabazi ambwira ngo nimuhe amahirwe amwe ya nyuma gusa. Akora ibishoboka byose yongere kumuzana Samantha. Aho rero byahereye tuvuga ko napfuye. Nibaza n'ukuri. Ariko mama. Si ko ari ibibazo njyewe ntacyo narenzaho. Nabababariye kandi mbikuye ku mutima. Gusa nanone ibi biba bibaye kugira ngo bitwigishe. Gusa ndabasaba imbabazi. Ndabasaba imbabazi kandi mbikuye ku mutima wanjye. Gusa kama ndakwinginze mbabarira. Ntabwo nigeze nkubera umubyeyi ngo nkore inshingano nk'iz'umubyeyi kuko usanzwe. Ndakwinginze mbabarira. Ma. Njye narakubabariye. Icya mbere ni uko twongeye guhura. Nicyo cyangombwa.
kamari ibyo uvuze nibyo cyangwa umwe nuko twongiye guhurira ngaha n'ubundi nta kibazo rwose ukuntu twe tugiye kubona dufitanye isano ko nyine twarababyara kandi bavuga babyara babyarana abone twari kuba turutanze kama ibyo uvuze ntabwo ari byo ababyara ntibabyarana nta nubwo banashakana kuko namahano wari ugiye gukora kandi mu muryango wacu ibyo ntibibaho subundo ibintu musaza wange yambwiye byaba ari byo kanumva ngize impungenge Mama, ko mwatinze byara amahoro yewe ibintu byagenze neza ku buryo ntabitekerezaga na Samantha se buriya yababariye sha Samantha yababariye maze tuje abantu badashaka kurekurana ye mama nizere ko Samantha arinze isezerano twagiranye hariya umwasezeranye ko azaguharira kamari yego mama kandi atabikoze ntago byamugendekera neza kuko nakora akantu ariko umwana wa ko ndewe urukundo rushobora kuzagukoresha ibidakorwa mama nkunda kamari ku buryo nanjye ntazi ano reba igihe nahere nkuza gukunda umuhungu utagukunda ariko ntabwo ushaka kunyumva ntabwo nzi ikintu ushaka kugeraho mama kamari kunkunda yankunda ahubwo ikibazo mfite ni Samantha kuko kamari nakomeza kubona Samantha kunkunda byo biri kure pe Gize nguri inyuma yanjye usuko mpagaze ku muhanda hafi iminota myinshi nzi kuri inyuma nabonaga nyine muri kuvuga by'abamama ndikomereza disi uriya muntu twaherukanaga kera mama aho se ubonye ukuntu weze bo twumva neza neza ntamara neza koko reka nkubwire byashimishije birandenga mburukombire uzi ko uvuze biriya bintu neza neza nkumva yuko ntigeze nanabyumva mu matwi yanjye hari mbizi mana yanjye nagize ngo neza neza naga filime ndi kure oba ubikoze neza pe ubikoze neza ubu ngubu igisigaye ni ukureba ko nakwegereza Samantha tukongera tugakundana tukamera neza ngo de mwana wanjye wabyihoreye kureba nta kibazo dufitanye n'uriya muryango wambabariye rwose n'urongore umubyara wawe ukamwihorera uramushakira iki washatse abandi mama waretse kuvunika ko Samantha ko niyo yabari mushiki wanjye namushaka ha muhu warakunze ha warakunze wagira ngo usinzira nyamara nushaka kubitekerezeho neza ha mama aya reka mureke abo muri akaje narusiye mufite muri firigo mwari maze mubaze mubwira nabakore
Sewa mutipe wakutigeze mubwira amusingo nabahari. Ubwo nkamutumira handi. Na sheri wawe. Cyangwa sha ntago mwiyumva. Sha. Tsike mwiyumva. Gusa sha ucyagiye narebuka kamari. Umva twabisubiramo neza. Washa kamari ngo ntagakira wawe pe. Kamari ngo nyine ni nk'umuvandimwe wawe. Nagakira umuntu wawe rwose. Aguma kuzamenya gahunda zawe nk'umuntu nyine wo muri famiye. Sha, cyakoze ibyo. Ariko nyine naramukunze cyane. Sinzi ko rero ndi nzakunda nkawe. Mhm. Uramenye. Cyangwa sha mwitwaze ko mwakundanye mu kinyi cyabya. Sha, ntabwo twabikora. Ahubwo se we mwazikundaniye. Akareka. Ntabwo wibuka wa mukobwa igihe yaje akubwira ngo Kamari niwe ngaramukunda. Nta nibyo nibukaga. Nigira agatwe gato nkakarinda uruguma. Utinya ubusa ariko. Oh, wowe. Nikarebo. Nakoze. Amukuruse. Ni meza. Kumva dushyira mu gitondo se n'amahoro. Kamari rwose, usuko nta byawe. Mba mbakumbuye. Kenshi kwe. Adukumbuye gato nadusura disi. None, ahubwo kamari usuko mwebwe nta rukumbuzi mugira ahari. Nagarukuwe icyo kibazo sha. Tumaze iminsi mu bihe bibi pe. Ibihe bibi? Niyo mpamvu nta mwanya tukibona. Gute se sheri? Oh. Sorry. Munyihanganire kwita sheri. Banabuze ikindi ndakwita. Ah, don't mind. Ese n'ubundi ko tutarabanzi. None se wenga umwari muri mu bihe bibi? Sha, tukaba twagiye gusaba imbabazi nyine babona twakoshereje. So, urumva ko tukaba turi mu bihe rero bitatworoheye pe. Oh. Ibyo bindi mama yari yajemo mu gihe wa Samantha. Yee, ni ibyo ngibyo. Ariko yambwiye ko byagenze neza. Yeah, it was good. Sha byagenze neza cyane na ebyo nta kibazo. Yeah. So, tumukorere icyayi rero. Uvugisha ukuri papa. Samantha agiye byandenze n'ukuri. Nuno baraduha amafaranga se dushaka. Ubu numva nishimye ku buryo udashobora kwiyumvisha. Tuzata twubaka indi nzu rero. Samantha niwe mara kutubarira. Byose bizaba biri mu maboko yawe. Niwe uzavuga icyo tuzakoresha ayo amafaranga. Cyane. Gusa Imana iradukunda pe. Reka ngendere ubwo ndaza kukubwira nimvayo. Sawa. Kuje utarwiyambitse ni ibiki? Mureka teguze ibyabaye. Umwumvise ko wowe wavugaje bamenye ko uri mushikiwe. Uramutse ariko nta mana atasiyo. Uhitonde utagaragaza ko ukeneye ibyiriranitungo.